المستعين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ismuni ko zanibi man ishwara bios allah subhanahu wa taala allah nirimu hoye nirimba bazin amohor mi sabdu witeka allah bisakar ko so sele je imana bahanu jirumwa ya muhammad sallallahu alaihi wasallam wudu murjangowe abasangira ngindobe abakurikiye inzira yo kwitwaza niwe n'umwarimu wacu imwe ya muhammad sallallahu alaihi wasallam bitina bandi bazayi kurikiza uzageza ku munsi miruka turakwinyiza imana yacu man ishwara bios uko wahundagaza amahoro yawe n'imigisha yo kunywa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam turakwinginze ya Allah ko wadutera inkunga kugira ngo tube moza kukirimwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam uzageza ku munsi miruka bavandimwe inkunga yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hari intwaro yahaye umusilamu igihe cyose agomba kwifashisha uri mu bibazo ufite ibitagenda ufite ibikubangamiye ufite inzitizi zose zatuma ibyo ukora bitagenda imbere hari intwaro ikomeye twahawe n'umwe y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam intwaro n'umwe y'Imana yivanye muri Quran Quran yaduhishuriye yatuma twebwe nk'abemeramana iyo ntwaro idufasha mu buzima bwacu bwanu kuri isi kugira ngo tubashe gukemura ibibazo byacu iyo ntwaro ntabwo ari n'umwe y'Imana yikoresheje wenyine n'izindi ntwa zabanjirije n'umwe y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam zakurishije intwaro kubera ko ni intwaro bahishiwe n'Uwiteka Imana ishobora byose Allah subhanahu wa ta'ala alimul ghaibi washahada Allah we az we uzi ibyihishe nibigaragara Allah nyirimpuhe nyirimbabazi we waremye umuntu akanamutera n'ibibazo nibi akamuha nibimutera ingingi mina cyangwa se we uzi ibyabangamira mwina damu yamuhera intwaro yo kwifashisha kugira ngo asohoke muri ibyo bibazo Allah bishimaje mu Qur'an ati walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ngo nitwe twaremye umuntu tunazi nibimutera ingingi mira mu mitima waswasi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid kandi turi hafi ye kuruta hablil warid habru alwalid bahanga muri islam watubwira yuko ari umutsi ujyana amaraso ubahanu mu josi ko ari umutsi ukomeye cyane bahanga bavuga mu byerekiranye n'ikiremwa muntu ubwo rero Allah subhanahu wa ta'ala waturimye akatwerekana n'ibibazo yaduhaye n'inzira kugira ngo dusohoke muri ibyo bibazo umuntu ari ikomeye rero witeka Allah subhanahu wa ta'ala duhaye intumwa yarayikoresheje atwigishe ko kwifashisha iyo ntwaro intumwa zamubanjirije zakoresheje iyo ntwaro ni yihe bavandimwe iyo ntwaro nta yindi ni adua nusabe iyo ntwaro nta yindi ni adua nusabe nabi min anbiya illahi ta'ala umwe mu bahanuzi intumwa zakariya yakoresheje ubwo busabe nabi zakariya yabayeho imyaka myinshi atakambira uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yarabuze urubyaro amara imyaka myinshi cyane irenga 80 atakambira uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yuko akeneye umwana mana nyeneye urubyaro mana nyeneye urubyaro ariko uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yaje kumusubiza kubera iyo ntwaro yari ikoresheje ari adua Allah subhanahu wa ta'ala tuge muri Qur'an ati kaf ha ya ain sad dhikr rahmati rabbika abidahu zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azm minni washta'ala ar-ra's shayba wa lam akun bid'a rabbi shaqiya Allah tugirati ibuka inema Allah rabbi mwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabe miramana bakurikirwa imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aho Allah abwirati dhikr rahmati rabbika abidahu zakariya nimwibuki inema zuwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kumugaragu we zakariya idhnada rabbahu nidaan khafiya igihe umugaragu we zakariya yitabazaga uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nidaan khafiya iri jambo nidaan khafiya abahanga mu gusobanura babivuga mu buryo bubiri uburyo bwa mbere zakariya yajyaga kugira ngo atakambira imana Allah subhanahu wa ta'ala yajyaga kwiherera akajya ahantu akiherera agatakambira uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala min adabu dua bamwe mu bahanga mu dini ya islam batubwira ko hari adabu dua cyangwa se uburyo bwo kwegereza imana
ushobora gushaka kwegereza Imana ukajya ahantu mu nzu yawe ukavuga uti ngiye gusiba iminsi itatu cyangwa se ndi mu gisibo, reka mfate umunsi wose, mfite ibibazo runaka, nta wundi ndibi bituri ibibazo byanjye usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah niwe gisubizo, Allah niwe uzibazo byanjye, kandi abimutura Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala abirangiza. Nidaan khafiya, watubwira ngo Zakariya yajyaga yiherera akaririra Imana ishobora byose, ati Imana mfite nkeneye urubyaro, Mana dore ndashaje, ni wowe utanga urubyaro, wambabariye Mana ukampa urubyaro. Ubwo ni uburyo bwa mbere bita nidaan khafiya, ngo yajyaga yiherera agatakambira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kugira ngo Allah amuhe urubyaro. Uburyo bwa kabiri baratubwira ati nidaan khafiya yabaga ari mu masengesho n'abandi mu masengesho rusange, ariko Zakariya akavuga buhoro kugira ngo abamuri ku ruhande, abamuri ruhande batamwumva, bakavuga bati uyu nguyu umusaza ufite imyaka 80 90 arimo arasaba urubyaro, uyu si ukugondoza Imana. Ariko akavuga ati walam akun biduha rabbi shaqiya, mana ndatakamba ndasaba ariko nziko ntakwiheba mfite mu busabe bwanjye, uwo nsaba ndamuzi ni Allah subhanahu wa ta'ala arahari, kandi ziko zasubiza Imana ishobora byose Allah subhanahu wa ta'ala. Idh nada rabbahu nidaan khafiya, iyo niyo ntwaro ya mbere Allah subhanahu wa ta'ala yatubwiye umwemera Imana agomba kwifashisha addu'a, ubusabe. Nabi Zakariya yasabye Imana imyaka irenga 60 70, Allah subhanahu wa ta'ala aza kumusubiza. Nimusome Qur'an muri surati Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala aza kumusubiza igisubizo tugisanga muri Qur'an. Allah tugwa muri Qur'an ati kullama, Allah subhanahu wa ta'ala yaje kumusubiza fanadatuhu almalaika, ngo abamalayika baje kumusubiza, Jibril yaje kumuhamagara arimo arasenga arimo arasari fil mihrab arimo aratakambira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala anna Allah yubashiruka bi Yahya, turaje ngo tukubwire yuko Imana yawe Allah subhanahu wa ta'ala yamaze kukwemerera urubyaro, akwemerera umwana w'umuhungu uzamwita Yahya, musaddiqan bi kalimati min Allah wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan min as-salihin, azabari umunyacyubahiro, azabari imbonera mu bantu, azabari nabi umuhanuzi mu bagaragu Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala biza. Yahise atangara Nabi Allah Zakariya avuga ati rabbi, qala rabbi anna yakunu li ghulam, mana yanjye ni gute nabona urubyaro, waqad balaghani al-kibar, dore nashaje ngeze mu zabukuru, wa mraati aqir, n'umudamu wanjye racuze ntakibyara. Qala kadhalika Allahu yafalu ma yasha, Allah aramusubiza Zakariya, turya ngo tukubwire ko Allah subhanahu wa ta'ala akora ibyo ashatse. Idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, yaciyite ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, icyo Allah ashatse kiraba. Turaje ngo tukubwire yuko icyo Allah subhanahu wa ta'ala yanditse kigomba kuba, ntacyo yakoze umugaragu wa Allah subhanahu wa ta'ala usibye kurambura ibiganza bye Allah subhanahu wa ta'ala, agashimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kubera ibyo Allah subhanahu wa ta'ala mukoreye, kubera ko Allah subhanahu wa ta'ala yakiri ubusabe bwe. Bavandimwe rero, ubusabe ni intwaro ikomeye umwemera Imana atagomba kwirengagiza. Niyo mpamvu Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala tubwiye muri Qur'an ati wa idha sa'alaka ibadi, yewe Muhammad abagaragu banjye nibakubaza ngo ndihe, fa inni qarib, wabwire ko ndi hafi yabo, ujibu da'wata da'a idha da'an, niteguye kwakira ubusabe bw'umugaragu wanjye igihe cyose ansabye, condition ebyiri gusa, falyastajibuni wali yu'minu bi, nimusabe kandi munyemere. Abahanga mu gusobanura Qur'an batubwira ati ahantu hose Imana Allah subhanahu wa ta'ala tabwira subhanahu wa ta'ala tubwira batubwira ngo wa idha sa'alaka, muri bakubaza bagaragu banjye yabwiraga intumwa y'Imana Muhammad qul, wabwira uti Allah atubwira muri Qur'an ati yas'alunaka 'anil anfal, barakubaza yewe Muhammad kubyerekeye iminyago baba bafashe abo basangira ngendo bawe abasilamu bafashe iminyago bigenda gute, kulul anfalu lillahi war rasul, babwire ko iminyago ari Allah yigenga n'intumwa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yas'alunaka 'anil yatama, barakubaza kubyerekeye no kugira neza impfubyi, impfubyi ni iki, twazifashe iki, qul islahum lahum khair, babwire ko kuzigirira neza, kuzifasha kuzigira hafi. Bivuga ngo ahantu hose iyo abasangira nyine babazaga intumwa y'Imana Muhammad ibibazo, Allah yaramusubiza de qul, babwira uti
usibye muri murongo wa Qur'an uboneka muri surati al-Baqara niho Allah subhanahu wa ta'ala atabwira umwe y'Imana ngo ubabwire Allah yivugira ati wa idha sa'alaka ibadi abagaragu wanjye niba kubaze Muhammad mundihe fa inni qarib yadi hafi yabo kuki Allah subhanahu wa ta'ala atabwira umwe y'Imana Muhammad qul ubabwira akabwira ati ndi hafi yabo ni ikigaragara muri Islam ko nta muhuzuri hagati y'Imana n'abantu ufite ibibazo byawe ufite ibitagenda bituri uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala direct Allah yitugiye kwakira ubusabe bwawe ntabwo bisaba kugira ngo ufite ibibazo ngo ugende kwa kanaka ngiye kwa shehe ngiye kwa kanaka nsengere ibibazo byawe bituri Imana Allah subhanahu wa ta'ala bibwire Allah subhanahu wa ta'ala bibwire Imana ishobora byose Imana itifa inni qarib Imana irashimangira yemeza ko iri hafi yanyu ujibu da'wata da'a nitugiye kwakira ubusabe bwanyu muri Islam ntabwo byemewe kujya kwatura ibibazo cyangwa se bamwe babyita gutanga penitensiya mu handi tutahuje kwemera twebwe abayisilamu mu myemerere yacu ibibazo byacu tubituru uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ni niyo mpamvu intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atubwiye ati ud'u Allah yemwe abemera Imana mujye mutakambira uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala wa anta muqinu bil ijaba nawe ufite icyizere yuko uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yiteguye kwakira ubusabe bwawe usaba Allah subhanahu wa ta'ala witeguye yuko Allah subhanahu wa ta'ala yiteguye kwakira ubusabe bwawe intumwa y'Imana iti ad-du'a mukhul ibada ubusabe niyo servo niyo musingi du'a niyo musingi w'amasengesho ubwo rero bavandimwe ubusabe ni intwari ikomeye twigishwe n'umwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam nabiyullah zakariya yari koresheje intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yari koresheje hari mu kwezi kwa Ramadan tariki 17 z'ukwezi kwa Ramadan igihe bakureshi bashaka kubuza intumwa y'Imana amahoro bashaka kugira ngo bazimangatanye mu rugo rw'Iteka Allah subhanahu wa ta'ala ariko Allah aratubwira ati yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun ngo ari gihe abo bakureshi nabandi bameze nkabo bashaka kuzimangatanye mu rugo rw'Iteka Allah subhanahu wa ta'ala ariko wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun Allah yemeje kurinda urumuri rwe ndetse n'ubyarakaza abanye kanyamana intumwa y'Imana Muhammad sallama igihe yamenye ko bakureshi bakusanyije imbaraga zikomeye cyane bakusanya ingabo zikomeye cyane bakusanya imitungo ikomeye cyane kugira ngo bajye kuzimangatanira umuriro wa Allah subhanahu wa ta'ala abavimaka bajye Madina intumwa y'Imana yarabahunze bashaka kumurwanya nta kindi bamuziza usibye kubwira abantu ko nta wundi bagomba kugaragira usibye Allah subhanahu wa ta'ala bamaze kugera i Madina intumwa y'Imana yigisha abantu abakureshi ntabwo banyuzwe baravuze bati nubwo Muhammad yaduhunze noneho tubonye impamvu yo kugira ngo duhangane nawe bategura ingabo bagira ngo barangize Muhammad nibamukurikiye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yarambuye ibiganza byo tariki 17 z'ukwezi kwa Ramadan aho urugamba rwa Badr rwari rwabaye arambura ibiganza bye kugeza ubwo ubucyakwahabwe batubwira ko bwagaragaye aravuga ati Imana yanjye mfite ubwoba yuko nituramuka dutsinzwe muri uru rugamba yuko utazongera gusengwa by'ukuri abantu batakongera kugaragira ariko Allah subhanahu wa ta'ala yaramutabaye Allah subhanahu wa ta'ala yumva ubusabe bw'umwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'abandi bamukurikiye Allah subhanahu wa ta'ala atabara bemera Imana abakoreshi baratsindwa basubira imaka bimyiza imoso Allah subhanahu wa ta'ala ahe icyubahiro dini ya Islam ahe icyubahiro bemera Imana ahe icyubahiro umwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ubwo rero intumwa y'Imana Zakariya yitabaje ubusabe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam nayo irabwitabaza si intumwa y'Imana gusa ndetse n'amasangira ngingo be babaga bafite ikibazo bagasaba intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko yabasabira kuwiteka Allah subhanahu wa ta'ala uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala akakira ubusabe bw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ntwaro rero Allah subhanahu wa ta'ala yaduhaye tugomba kwifashisha igihe cyose harimo ad-du'a harimo ubusabe Imana iti iduhuni astajib lakum ni musabe nitugiye kwakira ubusabe bwanyu innal ladhina yastakbiruna an ibadati ba bandi bagira ubwibone mukunsaba mu masengesho siyadkhuluna jahannama ad-dakhilin bamenye yuko iteka Allah subhanahu wa ta'ala
azabashyira mu muriro wa Jahannam kubera ko bazaba bigometse kuri Allah subhanahu wa ta'ala. Umuntu washobora kuvuga ati sinasabye Imana Allah subhanahu wa ta'ala, ngasaba undi muntu, undi ikindi kiremwa. Hari ibyo umuntu ashobora kubwira mugenzi we, akaba yamusaba umutungo, akaba yamusaba iki, akandi rwose mfite ibitagenda ntera inkunga, kuko no gutera inkunga ku byo mugenzi we washoboye biremewe. Ariko ibishoboye ni Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala wenyine. Iyo ubikoze ibyo babyita sarfa ibada, ubufasha ibada yagenewe Allah subhanahu wa ta'ala, ukayimwambura ukayiha ibiremwa bye kandi ntabwo byemewe. Ni ukuvuga ngo rero nk'umwemera Imana, niba uzi ko Allah ari utanga ubuzima, Allah ari utanga amafunguro, Allah ari wakwambura ubuzima, iyo uvuze uti ngiye kubisaba undi, icyo gihe ni shirki akbar, ni ukubangikanya Imana bikomeye, kuko Allah subhanahu wa ta'ala niwe byose, niwe tugomba gutakambira igihe cyose. Imana iti iduhuni astajib lakum, nimunsabe niteguye kwakira ubusabe bwanyu. Bavandimwe rero, niyo mpamvu intumwa yacu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam amahoro mu isabye Imana bibe kuri we, yaduhishuriye ahantu hakomeye ubusabe budasubizwa inyuma. Intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, Imana imuhore imigisha, hari ahantu yaduhishuriye ubusabe budashobora gusubizwa inyuma. Ahambere intumwa y'Imana yatubwiye ni fi sujud, igihe umwemera Imana ashyize uburanga bwe hasi atakambira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam itubwira yuko iyo umwemera Imana ari gusenga, igihe ashyize uburanga hasi sujud, arimo asaba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala aba yiteguye kwakira ubusabe bwe. Igihe rero uri gusoma amasengesho yawe, yaba mu gihagararo cya nijoro, yaba mu bihe byose, igihe washyize uburanga hasi, jya utakambira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, usabe Allah subhanahu wa ta'ala, kuko Allah subhanahu wa ta'ala fa inni qarib, arakubwira ngo, arakubwira ati njye ndi hafi yanyu, niteguye kwakira ubusabe bwanyu. Aha kabiri Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala intumwa Muhammad sallam yaduhishuriye ubusabe bwawe udashobora gusubizwa inyuma, intumwa y'Imana yatubwira iti falatatun la turaddu da'watahum, hari abantu batatu ubusabe bwabo ntabwo busubizwa inyuma n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Uwa mbere as-sa'im hatta yaftir, as-sa'im hatta yaftir, wa fi riwayatin as-sa'im hina yaftir, uwasibye igihe agiye gusiburuka. Indi hamvugo ati as-sa'im, uwasibye kugeza igihe ari busiburikire. Niba wasibye we muvandimwe mwemera Imana, wasibye ku manywa, urushaho gutakambira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, usaba Allah subhanahu wa ta'ala, mana mfite ibitagenda, mana dore ubuzima burankomereye, umutakambire Allah subhanahu wa ta'ala, arakubwira ati fa inni qarib, niteguye kwakira ubusabe bwanyu. As-sa'im, uwasibye hatta yaftir, kugeza igihe ari busiburikire. Ni ukuvuga kuva mu gitondo wowe wasibye kugeza igihe izuba rigiye kurenga, uba witeguye, Allah aba yiteguye kwakira ubusabe bwawe. Aho ni ahambere intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatubwiye. Niyo mpamvu intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mvugo yakiriye na Aisha yaratubwiye, abasahaba baramubajije bati yewe Aisha tubwire ni uwihe busabe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bakundaga kumusaba mu kwezi kwa Ramadhani. Aisha arabwira ati ubusabe intumwa y'Imana bakundaga kumusaba mu kwezi kwa Ramadhani yakundaga kuvuga ati Allahumma innaka afuwun tuhibbu al-afwa fa'fu anna, Allah ni wowe nyiri impuhwe nyiri imbabazi ukunda bicuza mana ngirira impuhwe umbabarire. Allahumma innaka afuwun tuhibbu al-afwa fa'fu anna, Allah ni wowe nyiri impuhwe mana yanjye nyiri imbabazi ukunda bicuza ukunda wasaba imbabazi mana ngirira impuhwe umbabarire ibyaha byanjye, kuko Allah ni wowe nyiri impuhwe imbabazi. Ngo rero muvandimwe, amanywa yose wasibye kubera Allah, wigomwe ibyo kurya byawe ibyo kunywa nta kindi ugamije usibye gushimisha Imana ishobora byose, Allah subhanahu wa ta'ala Allah yiteguye kwakira ubusabe bwawe. Ahantu ha kabiri naho ngaho as-sa'im hatta yaftir, ahandi batugete as-sa'im hina yaftir, wasibye igihe agiye gusiburuka. Niba ugiye gusiburuka muvandimwe, fata iminota itanu wicare, iminota itanu icumi, hari abandi bafata iminota mirongo itatu mu bihugu by'abayisilamu, akicara hasi iminota mirongo itatu arambura ibiganza bye atakambira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Igihe kimwe intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yumvise abasangirangendo be barambura amajwi
ya Allah ya Allah dufashe intumwa y'Imana yambwiye ati nimutuze mwe guhangayika nimutakambire Allah mutuje fa innakum tad'una as-sami'un qaribun mujib kuko musaba ari hafi yanyu kandi yiteguye kumva ubusabe bwanyu uteka Allah subhanahu wa ta'ala umwemere Imana riri mu kintu agomba gukora abavandimwe n'ukwiyegereza Allah subhanahu wa ta'ala no gusaba Allah subhanahu wa ta'ala niba ugiye gusiburuka muvandimwe w'umusilamu intwari ikomeye ufite ibitagenda ufite ibibazo by'ubuzima ufite uburwayi ufite ibibikomereye wihangayika bituri witeka Allah subhanahu wa ta'ala biture Allah subhanahu wa ta'ala kuko arakubwira ati fa inni qarib ndi hafi yanyu ndi hafi yawe ujibu da'wa tad'a niteguye kwakira ubusabe bw'umuntu wese uri bunsabe falyastajiburi icyo ngusaba gusa nyemera unansabe niteguye kwakira ubusabe bwawe ahagatatu bavandimwe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaduhishuriye bavandimwe atubwiye wattaqu da'wata al-mazlum mujye mutinya ubusabe bw'umuntu wahugujwe fa inna laysa bainaha wa baina Allah hijaba kuko hagati ye n'Imana ubusabe bwe nta nzitizi wita bugenda direct kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wende umuntu ashaka gusaba ubusabe bamareka bakareba bugaca kwa kana ariko ubusabe bw'umuntu wahugujwe umuntu wambuwe wahugujwe umuntu icyubahiro cye wamusebeje wamuvuze uko atari wavuze ibyo utahagazeho intumwa y'Imana iti fata kudawatu al-madlum mujye mutinya ubusabe bw'uwo muntu uba wahugujwe fa inna laysa bainahu wa baina Allah hijaba kubera ko hagati ye na Allah subhanahu wa ta'ala nta paziya ihari muvandimwe rero intumwa y'Imana yakubwiye ati fattaqu da'watul madhlum jutinye ubusabe bw'umuntu wahugujwe nuvuga ngo ni nkaho intumwa y'Imana ikubwira ngo irinde guhuguza abantu bazi ko ari kwambira umuntu mutungo gusa nukwibeshye uyu uvuze umuntu ko ataruka muhimbira ukavuga ibitahagazeho umuhuguje uzabisanga imbere y'uteka Allah subhanahu wa ta'ala iyo usakaza iyo udafitiye gihamya ubutumwa bukugezeho umuntu arakubeshyeye umuntu arakwandaritse uyu cyangwa uri kwandarika umuntu icyo gihe uburimo kumuhuguza intumwa y'Imana itse mwirinde guhuguza mwirinde ubusabe bw'umuntu wahugujwe kuko yarambuye ibiganza bye akakuregera uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala fa inna laysa bainahu wa baina Allah hijaba kuko nta nzitizi bita bugenda direct imbere y'uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bavandimwe b'Islam bavandimwe muteze amatwi iki kiganiro reka mabwire inkuru y'umugabo witaga Sa'd ibn Abi Waqqas yari mubyara w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam amubwire mu isabye y'Imana ibe kuri we yari mu basangira ngendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yari mu bigishwa b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yari intangarugero uyu Sa'd ibn Abi Waqqas kubera uburyo intumwa y'Imana yamuteguye kubera uburyo intumwa y'Imana yamwigishije yamusabye yuko agomba kujya kuyobora Basura mu gihugu cya Iraq ahageze hari abantu batamwibonagamo babona nta buryo bamwikiza icyo gihe byari ku gihe cya Amir al-Mu'minin Umar ibn Khattab kuko ari wamwohereje babona batamwibonamo baravuga ati umuntu twamwikiza gute baravuga bati rero kujya ngo twikize uyu muntu tumwikize nuko tugomba kumuhimbira ibyaha bitatu bikomeye tukamurega kwa Amir al-Mu'minin Umar ibn Khattab ku muyobozi wa wemera Umar ibn Khattab kugira ngo amudukize baricara barahimba ahlul basra ahlul iraq bahimbira Sa'd ibn Abi Waqqas ibirego bitatu icyambere bavuga ati ya Amir al-Mu'minin yewe muyobozi wa bemera mana umuntu mwatworeze kwigisha ngo twigishe ijambo ry'Imana tuyobore ntatunganye isengesho nkuko bikwiye abemera mana abayisilamu bazi ko Imana itubwiye muri Qur'ani ngo inna as-salata kanat 'ala al-mu'mina kitaban mawquta isola kubemera mana ifite igihe cyatenganyijwe mwo baramubwiye bati umuntu mwatworeze kugira ngo twigishe asenga igihe yishakiye tuba turi gusenga yibereye mu rugo yicaranye n'abana be baramuhimbira icyo kirego cyambi ni ikirego gikomeye cyane imbere y'umuyobozi w'umwemera Imana Umar ibn Khattab kuko intumwa y'Imana atubwira ati awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah igikorwa cyambere umugaragu wa Allah subhanahu wa ta'ala azabarirwa ku munsi muri kani iswala isengesho fa in salahat isengesho nitunganya iswala igatungana salahatul amali kullah ibikorwa byose biza bitunganye tuvuga ngo rero bamureze icyambere yuko datunganya isengesho nkuko bikwiye icyaka rero mbwa ati ya amir al-mu'minin uyu muvandimwe mwatwoherereje yohereza abana bacu ku rugamba bwira ngo bajye kurwanya idini ya Islam agasigara yiryamiye
tubona ari amahuguro rero dukorera ntabwo ari ibyo twagombye kujyana nawe icya gatatu yambwiye ati ya amira minini iyo tubonye iminyago ku rugamba ayitanga uko bikwiye akoresha amarangamutima mu kugabanya iminyago kandi dufite uburyo isilamu itubwira ko tugomba kugabanya iminyago bari bazi ko umuyobozi w'imiramana amira Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ahita amuvanaho cyangwa se agahita amubwira ati vaho abantu bakurambiwe ariko bibagiwe yuko amira al-muminin Umar ibn Khattab ari umuntu wize mu ishuri ry'intumwa y'imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yoherejeho umugabo witaga muhammad ibn aslama kugira ngo ajye gushimangira yuko ibyo barega sa'd ibn abi waqas ni ukuri cyangwa ni ikinyoma bibagiye ko Umar ibn Khattab radiyallahu anhu atari umugabo takriratin turfa baha ripoti gusa yicaye mu biro ntabwo ari umuyobozi wicaraga mu biro gusa bamuhe ripoti yayibonye ubwo bayimaye ripoti ubwo ni ibyo ngibyo ahubwo Umar ibn Khattab yashyiraga mu bikorwa ijambo ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala rigira riti ya ayuhalladhina amanu yemwe abemeye inja'akum fasiqun binaba'i fatabayyanu nimwumva amakuru mujye mushishoza wa fi riwayatin fatathabbatu mu yindi riwaya mu kindi gisoma kugira ngo fatathabbatu mujye mushimangira amakuru ni ukuri cyangwa ni ikinyuma hari igihe umuntu yumva amakuru kandi akamuhaye amakuru ntarashishoza ntaramenya ukuri kwayo asiyasakaza ahantu hose ntabwo ari ibyo mu bemeramana iyo wumvise amakuru ugomba gushishoza ukayacungura kuyashungura ukumva amakuru ni ukuri cyangwa ni ikinyuma niko isilamu itubwira nari umusilamu niubonye inkuru zisebya mugenzi w'umusilamu ntabwo nawe uzisakaza uramusitira ukamuhishira nuko twatojwe n'intumwa yacu muhammad sallallahu alayhi wa sallam isilamu itubwira ko tugomba gushyira mugenzi wawe ubonye mugenzi wawe ukora amakosa wimushyira ku karubanda muhishira nawe imana izaguhishira uwo si imana ikuvaniye ipaziya yawe cyangwa se imana igaragaje ibyavugwa waca he muri isilamu Allah adusaba yuko tugomba guhishira bagenzi bacu wumvishe inkuru ya mugenzi wawe nta gihamya ufite shishoza ushungure si inkuru ni ukuri cyangwa ni ikinyoma icya gatatu bamureze ni uko ngo yaregaga abantu nako iminyago yaransaga bagiye ku rugamba babona iminyago akayigabanya akoresheje amarangamutima uko abishaka Umar ibn Khattab rero amiri muminini ntabwo bavandimwe yagendaga ku marangamutima yashyiraga mu bikorwa umurongo w'imana tugura aho Allah tubwira muri Korani ati ya ayuhalladhina amanu yemwe bemeye inja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu nimwumva amakuru mujye mushishoza mujye mucungura inkuru mwahawe ujye kumva ko umuntu arimo araharabika mugenzi wawe arimo araharabika n'abayobozi wo kugira ngo ucungure unaceceke wowe usubisakaza ibijyana ahantu hose muri isilamu siko batubwira fatabayyanu mujye mucungura isuku kandi munashishoze ese iyo nkuru ugiye gusakaza ni ingirakamaro hari icyo yamarira abantu ibyo byose ubitekerezeho Muhammad ibn Aslam yari agiye mu musigiti wa mbere akusanya abantu iti yemwe bavandimwe mada takuluna Sa'd ibn Abi Waqqas uyu Sa'd ni iki mumurega uyu Sa'd umuyobozi wanyu icyo murega batireka da twe nacyo tumuziho la na'arifu minhu illa alkhair tumuziho ibyiza gusa Sa'd ibn Abi Waqqas ajya mu wundi musigiti wa kabiri Sa'd muramurega iki bati nacyo tumurega umusigiti wa gatatu akusanya abantu mu busoko akusanya abantu uyu Sa'd ari cyo mumurega bati nacyo tumurega la na'arifu illa alkhair haza kuza umwe mu bagabo arahaguruka ati ngiyewe uyu Sa'd turamurega bitatu avuga bya birugo bitatu twavuze ahimbira amiril muminin Sa'd ibn Abi Waqqas umuyobozi ahimbira Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ati Sa'd turamurega bitatu turamurega yuko Sa'd yohereza abana bacu ku rugamba abana bacu ku rugamba agasigara yiryamiye uyu Sa'd turamurega yuko akora amasengesho uko ashatse ntago asenga icya gatatu iyo tubonye iminyago ku rugamba akoresha amarangamutima ntabwo akoresha ukuri n'ubutabera abantu bose bari aho baratangara baravuga ati ya amir al-muminin yewe ntumwa waturutse kwa Umar ibn Khattab turya ngo tukubwire yuko ibi bavuze kuri Sa'd atari ukuri nta nubwo tubyemera baravuga ati Sa'd mada takul wowe nituvuga kuri ibyo bakureze nituvuga kuri ubwo butumwa bakuvuzeho kuri ibyo birego bakureze Sa'd Sa'd aravuga ati ngiyewe ntacyo nongeraho ahubwo inni arfa'u shaqwaya ila Allah ibirego byanjye ngiyewe ndabiha Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ntaho ndi buregere kuri uyu munota uyu munsi ndaregere Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma
nje ngiye kuragira uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala alimil ghaibi washahada Allah we uzi byihishe nibigaragara alimum bidati sudur uwiteka Allah we uzi ibiri mu mutima wanje uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala uzi byihishe nibigaragara niwe ngiye kuragira kuri uyu munsi inni arfa'u shaqwaya ila Allah ibirego byanjye uyu munsi ndabituru uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma aravuga ati mana yanje in kana hadha rajulun kadiban fi ma ramani uyu mugabo ibyo andega nimba ari ikinyoma niba mpimbira nanjye uzamumere ibintu bitatu uzamumere ikuba kuri isi igihe kirekire icya kabiri uzamuhe gusuzugurika kuri iyi si icya gatatu uzamuhe ibigeragezo bidasanzwe nk'uko ambeshyeye sadi yumvise ubunumwa y'Imana Muhammad imbwa ati wattaqullaha wa tulmazlum mujye mutinya ubusabe bw'umuntu wahugujwe kuko we n'Imana Allah subhanahu wa ta'ala ubusabe bw'ubita bugira direct ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala umugabo w'Imana yaje kwakira ubusabe bwe Sadi ibn Abi Waqqas Allah yakira ubusabe bwe wa mugabo aje kuba igihe kirekire cyane akajya yiruka imbere abaho imyaka myinshi cyane akajya yiruka nyuma y'abana batoya b'inkumi abakorakora nk'uko ati se umuze watinya Imana koko ibyo ukora urabona bikwiye mu myaka ufite koko umusaza akabwira ati ntabwo ari yewe aswabati ni dawatu Sadi ibn Abi Waqqas ibona mura nabyo ni ubusabe bwa Sadi ibn Abi Waqqas nahuye nabwo ni ibibazo nahuye nabyo ni ubusabe bwa Sadi ibn Abi Waqqas ngo rero muvandimwe aho najya ngo nkubwire nuko intumwa yacu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam itubwira ati fattaku dawatu almadhlum jutinye ubusabe bw'umuntu wahugujwe fa inna laysa bainahu wa bain Allah hijaba kuko hagati n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nta pazi hari usabwa bugena direct ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala niyo mpamvu umuhanga avuga ati la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira uramenye ujye wirinda guhuguza kabo niyo bafite imbaraga ufite ubushobozi fa dhulm yarji'u qubaa ila nadami kuko amahugu iherezo ryayo n'igihombo n'akaga urara wosinziriye uryamye wahuguje wahuguje umuntu mutungo uri sinziriye umeze neza wahuguje umuntu waguje umuntu icyubahiro kiwamusebeje urumva unezerewe namuhamije namututse namusebeje urishimye ariko wal madlum yantabihi uwo wahuguje umutungo we uwo wahuguje icyubahiro cye uwo wahuguje amafaranga ye ibyo wahuguje ibintu runaka arara takambira uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala aririra uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala wa aynullah lam tanami kandi jisho rya Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo risinzira cyangwa se ngo rihunyirize Allah nasinzira cyangwa ngo ahunyirize Allah tubwira ati Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum ayatul kursi Allah tubwira ati uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ari buri munsi rahari la ta'khudhu sinatun wala nahum ntasinzira ntanubwo ahunyiriza aho rareba Allah nakureba muvandimwe uwo muvandimwe rero iyo atakambiye uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala ubusabibwe abayitubwiye kubwakira nanone bavandimwe ahari intumwa y'Imana Muhammad yatubwiye ubusabe udasubizwa inyuma umubyeyi gusabira umwana we ababyeyi mwibuka abana banyu abana namwe niba ufite umubyeyi wawe musabe ibitagenda ubwiye ati mama nsabira kwa Allah fite ibitagenda fite uburwayi nabuze akazi mwubahe mu icyubahiro cye umusange ku Allah subhanahu wa ta'ala kumuhoza uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala n'umubwira umubyeyi akagusabira kwa Allah ubusabe bwe burakirwa abahanga batubwiye ati man arada tawfiq ushaka kugira ngo atunganirwe amirirwe neza fa alayhi bidawatin walidayhi ajya asaba ababyeyi bamusabire kwa Allah subhanahu wa ta'ala ubwo rero muvandimwe niba ushaka kugira ngo gahunda zawe zitungane zigende neza ibyo ubwira umubyeyi wagusabira ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala niba ufite umubyeyi ari muzima muririre umubwire ati mama papa wanjye nsabira ko Allah subhanahu wa ta'ala kuko niyo mwamudahuje kwemera Uwiteka arigiye yakwakira ubusabe bwawe kuko yakwakira ubusabe bwe kuko Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nyiri impuhwe n'imbabazi kabone niyo mwabamudahuje kwemera Allah subhanahu wa ta'ala yakira ubusabe bw'ababyeyi ku bana babo nanone bavandimwe ahandi hantu intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam atubwiye ubusabe budasubizwa inyuma
umuntu gusabira mugenzi we gusabirana hagati yacyo mugenzi wawe uyu musabira ibyiza afite ibitagenda ararwaye uti ya Allah kana kararwaye mukize kana kafite ibibazo runaka mutabare amareka aravuga kugira ngo wala kamithlahu nawe Allah aguhe ibyo byiza ushakira mugenzi wawe gusubira mugenzi wawe rero ufite ibitagenda dore turi mu kwezi kwa Ramadhani bavandimwe rushaho gusabira Imana Allah gusaba Allah subhanahu wa ta'ala rushaho gusabira mugenzi wawe rushaho gusabira abana bawe mubyeyi rushaho gusaba inshuti yawe muvandimwe si ngombwa wikubwiye ngo mufite ibibazo wowe urabizi n'inshuti yawe afite ibitagenda musabire ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala Allah yiteguye kwakira ubusabe bwawe niyo mpamvu bavandimwe intumwa y'Imana Muhammad sallama yagiye aduhishurira ahantu ubusabe budasubizwa inyuma nanone hari intumwa y'Imana Muhammad yatubwiye ubusabe budasubizwa inyuma igihimbura imbwa ngo buri mwiza Allah ziba ziri hafi yacu turinde mu bihe by'imvura ubu ngubu ugatakarambura ibiganza byawe ugatakambira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala Allah yiteguye kwakira ubusabe bwacu Mana turagushimira wowe dukomeje kuduha ubuzima bwiza tugusabira Imana uduhe ubuzima bwiza uzaduhereze byiza uzatuzurire hamwe n'Imana yacu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wabillahi tawfiq assalamu alaikum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم